yatuye Nyankwarara. Uyu mugani baca ngo yatuye Nyankwarara bawuca iyo babonye umuntu ukitse cyangwa wikijije ingorane z'umurimo wari umuteye inkeke. Nibwo bagira bati nimumureke abanze aruhuke ature Nyankwarara. Wakomotse ku mugabo Rugira wo mu Muranzi Ibyumba ahinga mu mwaka w'1500. Uwo muntu Nyankwarara izina rye rya buhangwa yitwaga Rugira, naho irya Nyankwarara yarikuye ku Bukogoto. Kavukire ke hari mu Muranzi wa Byumba. Abo muri iyo mpugu inkwaya cyangwa umuheto bayitaga Inkwarara. Bamaze kubona ko Rugira ari umukogoto cyane mu muheto ari wo inkwaya cyangwa Inkwarara, nibwo bamuhimbye irya Nyankwarara. Ubwo hari ku ngoma ya Ndahiro Cyamatare, icyo gihugu agitwariwe na Minyaruko ya Nyamikenke w'umugisi wo mu Bashara, aba bacirwa umuhango w'ubuvubyi bw'imvura. Nuko Ndahiro amaze gupfa, icyo gihugu cya Rukiga kigarurirwa n'umugabo witwaga Gafurafura. Nyuma nawe bamuhimbye izina rya Nkandagira umugenzi, babikurije ku iteka yaciye agira ati umuntu wese muzabona aje guhaha ino mujye mumwambura, ariko nabagurira mu mureke agende, keretse uzaba aje aturutse mu karere k'Ubuganza wowe ndetse mujye mumugirira bimwe bya mfurambi. Nkwarara rero amaze kumva iryo teka araboneza ajya kwa Nkandagira umugenzi ariwe Gafurafura, aravunyisha baramwakira. Ati nyagasani, nzanywe no kugusaba icyamburo. Nkandagira umugenzi yumvise icyo cyifuzo cya Nkwarara gishingiye ku iteka yaciye, arishima arabimwemerera kuko yari amuziho ubukogoto. Umuheto we nta wundi wawugobereragaho yishuka ngo none yawufora. Ahera ko akoranya abasore azirikanaho amashagaga bose, ababwira ko bagomba gufatanya nawe icyo cyamburo yahawe na Nkandagira umugenzi. Batangira ubwo bashinga inkoto mu mayira yose y'Ibyumba, umugenzi wese uyahisemo bakamwambura, ariko cyane cyane umunyabuganza bakamwigirizaho nkana. Bikomeza kumera bityo. Bukeye abagabo b'Ikiziguro bajya inama yo gutera Nkandagira umugenzi, barikora n'amacumu n'imiheto bajya guhaha Ibyumba. Bagenda biyemeje ko uzabakoma imbere wese bazamwivugana. Bageze muri ayo mayira basanga abasore ba Nyankwarara bahateze, bagishyikirana bahera ko bararwana. Abasore ba Nyankwarara bakorera abo baganza amarorerwa bababurizamo. Inkuru iragenda n'Ikiziguro bati abaganza bashiriye ku icumu mu Muranzi baburamo ifato. Havamo umwe witwa Rubindo abwira abandi ati nimunshakire inzoga nyinshi kandi nziza, mushake n'abagabo b'interahamwe bazikorera, nzaziture Nyankwarara. Ubwo wumva akunda abamugurira azazakira, maze mbonereho kumusaba kujya nihahira ntishisha, kandi azabimpa. Ubwo hagati aho nzahimbaza umushyikirano nshura amageza yo kumwica. Inama iranoga, amayoga barayateganya, abagabo b'intwari barayabaka, bashyira nzira batura Nyankwarara mu Muranzi. Bagezeyo Rubindo aravunyisha, bamuha icyanzu, amurikira Nyankwarara inzoga nziza z'intaramo. Abanyamuranzi barazisogongera barazishima. Rubindo aboneraho aterura imisango ati nyagasani, izi nzoga ngutuye sinziguturiye ikindi kindi, nziguturiye gusaba inzira yo guhaha ntamburwa. Nyankwarara kuko yakundaga ibiguzi ahera akamwemerera. Basuka inzoga baranywa, bahimbaza ibiganiro. Bamaze kunoza umushyikirano, Rubindo abwira Nyankwarara ati ndagusaba kukubwira ijambo turi twembi. Nyankwarara araheza, abo bari kumwe bose barasohoka, abanyamuranzi kimwe n'abaganza. Rubindo na Nyankwarara basigara aho bombi bonyine. Rubindo atangira amagambo yo kuneza no gushyeshya ngo amuce urwaho amwice. Ubwo yari afite icumu n'inkota ye mu bitugu. Agira atya asa n'ugiye guhaguruka, aratinduka aramutera. Nyankwarara acura umuboroga. Abari hanze binjira igihama, banyurana na Rubindo asohoka. Ageze hanze arembuza be biruka amasigamana. Abagize ngo barabatangira bakabahuga n'amacumu bagahita. Bagenda babigira batyo
basingira ubuganza ariko batamye, bagera iwabo ku kirengarenga, batunguka birahira ko bishe Nyankwarara. Ababasanganiye bati ntimubarase umuzo bagifite agahanyu, nimubareke babanze baruhuke babone ubutubwira uko Rubindo yatuye Nyankwarara akamwica tugahumeka. Nuko basukiranya amayoga baranywa, ndetse barara inkera y'uko Rubindo yatuye Nyankwarara rimwe rizima, akamuca urwaho akamuhangura, amayira yari yarasibye akongera kuba nyabagendwa. Kuva ubwo rero babona umuntu ugifite agahwanyu k'inkeke y'ibyari bimubangamiye, bakamugodokera bagira bati nimumureke abanze ature Nyankwarara. Gutura Nyankwarara ni ugukika ingorane, kwikiza imbogamizi. Abakuru n'abatoza mutoza ishyaka ry'u Rwanda, Gendikaza di Korazere dededede, ningera ku gasongero k'umunara w'ubuntu nzaba imfurajuru.